zaninka akiri mutoya yewe zaninka yakundaga ababyeyi yewe zaninka naho yajyaga hose yewe zaninka kahasiga umusanzu yewe zaninka nasome ngasamare yewe zaninka gihe cyo kuva iwabo yewe zaninka ngo nyina yaramubwiye yewe zaninka. Muraho cyane rero nshuti zacu zakadasohoka, muraho cyane mwe mwese mwahisemo kujya mukurikirana gakondo y'abanyarwanda, mwe mwese mwahisemo kujya muba inshuti zakadasohoka n'umushanana TV. Ndagira ngo rero mbabwire ko ubu ngubu rero tugikomeje wa mujyo wacu wo kugenda tureba abantu bafite mu nshingano guteza imbere uyu muco wacu na gakondo y'abanyarwanda. Abantu bose biteje imbere biciye muri uyu muco, abantu bose bafite impano zose zitandukanye kuri uyu muco wacu w'abanyarwanda. Umushanana uzajya ugenda ubagerereyo. Tuzagenda rero dusura ahantu hamwe hagiye hatandukanye, tubabwira amateka y'aho hantu, tuganire n'abasaza, abakuru ndetse n'abandi bantu bose bafite mu nshingano uyu muco wacu, kugira ngo uyu muco w'abanyarwanda utazigera ucikana mba, kugira ngo ururimi rw'abanyarwanda ruzasugire kandi rusagambe. Uyu munsi rero ku munsi wa none mwamaze kubibona ko ni hirya gatoya, ntago ari muri Kigali cyane, ni hirya gatoya. Ubu rero ndi mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jabana, hanyuma mu kagari ka Bweramvura. Ndaho ngaho rero si hafi cyane, ariko nagiye gusura umugore n'umugabo. Bombi ni abanyamuziki, ariko by'umwihariko bihariye gakondo. Bakora gakondo, irabatunze, irabagaburira. N'umugore n'umugabo, kandi bombi nabo bahujwe no gucuranga no kuririmba byose. Tugiye gusura rero n'umugabo witwa Iyakare Wenceslas ndetse n'umugore witwa Nyirandashimye Consolee. Abo bose rero tugiye kubasura. N'umugore n'umugabo, ni urugo rw'abanyamuzika, ariko by'umwihariko umuzika wabo ushingiye kuri gakondo. Ndetse ndanabibutsa ko uwo Iyakare ari n'umwe mu batunganya umuziki, cyangwa mu ndimi z'amahanga uwo bita producer. Reka rero tugende tubaganirize, turebe ibyo bamaze kugeraho kubera gakondo, ndetse byose dukomeze no gushishikariza abanyarwanda mwese gukora subscribe hano ku Mushanana TV, kugira ngo byose mujye mubibona nta nkomyi, kugira ngo umuco w'abanyarwanda muwubemo, ubabemo, maze mugire u Rwanda mugendana, mugire n'urubagendamo. Dukomeze cyane rero, tugende mu kanya gatoya ndaza kuba mbagereye aho batuye, ubundi mbaganirize byose. Murakoze cyane. Zaninka akiri mutoya yewe zaninka. Banyarwanda rero nk'uko nari nababwiye ko ngiye gusura umuryango, ni umuryango w'abanyamuzika, mwamaze kubibona. Ni umuryango bombi bihebeye gucuranga no kuririmba. Mwabonye ko ni abantu bashimishije mukibabona, abana babiri n'ababyeyi babiri. Ni umuryango mwiza cyane. Noneho rero ndagira ngo batangire bibwira abanyarwanda, kugira ngo noneho dukomeze. Turahera hano burya ngo mbere na mbere umugore. Murakoze cyane, nitwa Nyirandashimye Consolee. Nyirandashimye Consolee. Hanyuma umutware? Murakoze, nanjye nitwa Iyakare Wenceslas. Yego. Aha, abanyarwanda rero muribaza impamvu noneho uyu muryango ariho nabahitiyemo uyu munsi gusura. Ni umuryango ushimishije cyane, ariko by'umwihariko n'umuryango w'abanyamuziki, ariko by'umwihariko bihariye cyane cyane umuziki gakondo w'abanyarwanda. Niyo mpamvu uyu munsi twafashe inzira tukajya kubasura, tukabaganiriza. Bari kumwe n'urubyaro rwabo. Ndagira ngo dutangire, mbere yuko baza kubaririmbira kubereka ubuhanga bafite, ndagira ngo umwe ku wundi mu minota mikeya abanza bibwire. Hanyuma ku muntu utazi Nyirandashimye Consolee ni muntu ki, mu muziki afite buhanga ki? Dutangira. Urebye ku muntu utanzi, Nyirandashimye Consolee ni umumama ucuranga gitari acoustique na bass. Nkaba mfite abana babiri b'impanga, Megan na Morgan. Umuziki wawize ahagana he? Umuziki wanjye nawigiye ahantu hatandukanye. Urebye ntangira
nawutangijwe nabaga mu mushinga wa kompasiyo, ariko urebye nibo babaye nk'abamfasha kuwiga, ariko umuntu wawunyigishije yitwa Bosco, niwe wantangije umuziki. Ndongera nyuma nkomerezaho njya kuwiga ku Nyundo. warangije ku Nyundo ryari? 2017 muri promosiyo ya mbere. Hanyuma wowe abundi abanyarwanda bakunze kumwita Rickson, niryo zina yagiye amenyekanaho. Ubundi iya kare umuziki we byaje gute, byatangiye bite? Umuziki njye nawutangiye kera pe. Kera nibwo nkiri umwana mutoya, nibwo nagiye mwigira ku basaza, nkakunda kugenda cyane aho bari, nkabakurikira cyane kugira ngo mu by'ukuri numve ku buryohe bw'umuziki bacurangaga. Bari benshi cyane muri quartier nakuriyemo. Ubwo noneho nyuma ngiye nakuriye iburengerazuba mu karere ka Ngororero. Abo basaza ni bande? Abo basaza rero kera harimo abo bitaga ba Mukasa, abo bitaga ba Michel. Nyuma ariko naje guhura n'abandi benshi, harimo bariya baririmbye za Ansira, Bangabo nziza, bariya baririmbye za Hotel Kiyovu, ba Kanyenzi, n'abandi benshi. Ariko nyuma naje kujya kwiga muri Kigali Music School. Kigali Music School maze kuyigamo nkomereza ni Kampala, naho ndakomeza niga n'ibijyanye no gutunganya imiziki. Birakomeza kugera igihe nabigize umwuga, noneho bihuriramo na madamu birangira tunabanye urugo ruba rw'abanyamuziki buryo. Mu nkuru nziza, mu nkuru abantu n'abanyarwanda bose bashobora kuba badukurikiye bashobora gukunda, byatangiye bite we na madamu? So ndabyibuka nagiye ahantu bari gucurangira, ntago nari muzi, gusa nari ngiye nsohokeye ahantu nkageze mbona groupe iri gucuranga. Harimo umwana w'umukobwa ucuranga gitara acoustique, ayicuranga neza cyane cyane pe. Noneho ngira amahirwe muri iyo groupe harimo umuntu twari tuziranye. Noneho mbamusabye nimero ye, numva nshaka ko uyu nguyu azaza akaza muri groupe yanjye, mu itsinda ryanjye ryitwa His Voice Band. Ndamuhamagara, biranangora, avuga ati buriya ni abantu b'i Kigali, birangora cyane pe. Ariko ku bw'amahirwe mbona aremeye, araza dusanga mu myitozo, turanaganira. Mbona n'umwana mwiza, afite imico myiza, unazi icyo akora koko. Nyuma tuba turaganiriye, mbamuhaye igitekerezo, mugezaho icyifuzo. Mugezaho icyifuzo kijyanye n'urukundo, kuko numvise mukunze kandi na n'ubu ngubu. Noneho nawe ku bw'amahirwe yabaremeye, dupanga kurushinga, none tuba turabyaye rero. Abana babiri bihuta, kandi bikazanakomeza kugera dushaje, tukazongera nanone guhura wenda dufite imyaka 60 cyangwa hejuru yaho. Nanone utubwira uti kera uko byari bimeze, ubu nabwo no myaka iri imbere nzongera mbaganirize aba bamaze kuba basore, nabo bazi gukira igitenanga kubaganaga mu kiganiro. Hanyuma rero nakurikiye uburyo mukora, nsanga muri by'umwihariko cyane umuziki wanyu cyane mwawushingiye ku muziki wa kera, kuri gakondo. Ndahera kuri madamu, nukubera iki mutagiye kujya mucuranga biriya bindi nubwo wenda mwacishamo, bitewe kuki 80% mwabihariye gakondo? Urebye njyewe nakuze nkunda zino ndirimbo za karahanyuze. Ubwo rero impamvu nagiye muri izi ngizi za karahanyuze cyane nuko nakuze nzikunda, kandi abarizo nkunda gucuranga cyane, numva nizo zinejeje. N'izindi ndazizi, ariko urebye mba numva indirimbo z'iwacu arizo nziza kuri njyewe. Simvuze ko n'izindi atari nziza, ariko kuri njyewe
numva arizo zinshimisha nkumva nazicurangira n'abandi banyarwanda. hanyuma rero banyarwanda ndagira ngo rero umuntu mutwereke ubuhanga bwanyu mwihariye dutangira. hari indirimbo abantu benshi bamenyereye ku nanga, yitwa Zaninka, ariko akenshi abantu bakunda kugira ngo ibintu bicuranzwe mu nanga ntago bishobora kujya nko kuri gitari. Reka duhere kuri iyo ndirimbo yitwa Zaninka, ni ya Mushabizi Yohani Maria Vayina. Yego. yakundaga ababyeyi yewe Zaninka, naho yajyaga hose yewe Zaninka, kahasiga umusanzu yewe Zaninka, nasome ngasamare yewe Zaninka, gihe cyo kuva iwabo yewe Zaninka, ngo nyina yaramubwiye yewe Zaninka, atugiye ngukunze yewe Zaninka, none y'umugo umetse umugogoro. Ngaho kenyera ugende yewe Zaninka, unahiriza busanze yewe Zaninka, kubane n'umuryango yewe ninkutoneshe munyurarembo yewe Zaninka, uri umwari washatse neza ikiramuzi. Zaninka yajyaga inama n'umugabo, iwe ahoraga harangwa n'isuku, umutima we kandi wangaga ifuti. Zaninka mwumva kandi yangaga impaka, kuko kuri kutica umutumirano, kandi Zaninka yari marirwa kuratwa. Zaninka amaze kubyara yabonye inshuti, abavandimwe n'imiryango barakoranye, baza kumutaramira yo kabaho, natwe twese kandi twari duhari, dushyigikiye ako kana k'akaziranenge. ngo umunsi umwe Zaninka yagiye ku isoko, gasiza akana mu nzu ngo yegetseho, yahuye n'umugabo wikoreye, ati mubyeyi mwiza kunteye ishavu, yewe mugore ndumva mfite igishyika, aturiya mutindi ukumanukiye, agutwaye urubyaro aranze arakunyaze. ngo maze Zaninka inimbira musaza, ngo maze Zaninka inimbira musaza. Abanyarwanda rero mwabonye uburyohe bukomeye cyane bwibera muri uru rugo. Ndagira ngo musangize abanyarwanda ubuzima bwanyu, umunsi wanyu buteye ute? umunsi wacu urebye ntabwo utandukanye cyane n'iy'abandi, ariko ubusanzwe iyo tubyutse mbere na mbere turabanza tukareba ku bana, tukabareba uko baraye, uko babyutse, twarangiza tugafata ibicurangisho tukabanza tugacurangaho, kubera ko burya umucuranzi aba akwiriye kugira umwanya cyane afata ku gicurangisho. Twamara gucuranga twinjira mu mwanya wo gufata icyo kurya cya mu gitondo, twarangiza
njye nsimbukira mu kazi, madamu nawe agasigara mu rugo atunganya ibyo mu rugo, ubundi tukaza njye nongera kubimenya nimugoroba nanone tugarutse tugafata amafunguro tukaganira, burya turanasakuza, twarangiza iyo twumvishe tunaniwe duhita turuhuka, ariko iyo tutumvishe tunaniwe turatarama tukongera tugacurangaho tugatarama, abana bacu nabo bakishima barabikunda cyane, twarangiza tukaruhuka. Nabonye abana baracyari ibitambambuga ariko gitari barakina. Nabonye batangiye kubimenya. Ugeze uti murasakuza? Turasakuza. Ngaho musakuza. Sakwe. Nyirabakangaza ngo mutahe. Njye kurugi. Turabikora cyane. So. Nkubise urushyi rurumira. Ibara ry'inka. Nawe musakuza. Sakwe. So. Ngakari. Ngicyo. Akato mu kivu. Musakuza ikindi. Sakwe. Soma. Karakurizaga karakurutaga waduriwe. Ivubi. Kanyarira jisho. Ariko n'ubundi akunda kuntsinda. Genda umukurere. Ni ukuvuga ngo wabyirukiye? Urebye njye nabyirukiye mu karere ka Karongi mu murenge wa Rubengera, n'umudugudu umudugudu wacu oya bawita mu magurwa. Harya ni muri Bwishyu. Oya ntabwo ari mu Bwishyu. Bwishyura no mu Bwishyaza bwa kera. Oya ntabwo ariho. Ni hari Rubengera. Nyine kera hitwaga ngo iki? Hitwaga ni mu cyahoze ari naho ngaho. Uramuruta rwose. Urumva nawe mugira mutya muhurira i Kigali mu buzima bwa buri munsi. Rero uyu muziki gakondo batunze ku ruhe rwego? Urebye umuziki uradutunze, urebye mu buzima busanzwe nta kindi kintu dukora umuziki gusa. Urebye mu rugo rwacu dukora umuziki utandukanye, kuba twajya gupafominga tugacurangira abantu, wenda tubyita ibisope, nibyo dukunda gukoramo, tukajya mu bukwe tugacuranga, mbese no mu birori runaka nabyo tugacuranga. Umugabo wanjye nawe akajya muri studio. Urumva ko umuziki tuwukora mu buryo butandukanye ariko niwo udutunze. Wowe se uragira gutya ngo usohore shiri hanze indirimbo yawe? Hari izo nagiye nkora ariko narazibitse, ntabwo nazibitse. Ndazifite ariko ntabwo narazijyana ku maradiyo. Twebwe cyane abahanzi bagorwa no kuvuga ngo nzajya hehe nshaka umuntu ntunganyiriza umuziki, none mubana mu rugo. Gitari irahari, ingoma zirahari, harabura iki? Oya nta kibura, ahubwo ni njyewe ubura kuba nabiha umwanya kuko studio utaramira abanyarwanda noneho ku bintu muhuje amajwi twumve. Ishyano umugore yambereye icyago ku buryo ntatekerezaga. Dore ishyano umugore yambereye icyago ku buryo ntatekerezaga. Amakosa yawe ngenda
numva mugenzi wanjye sinshobora kuyihanganira amakosa yawe ngenda numva mugenzi wanjye sinshobora kuyihanganira abo bose bayakubwira n'abaduteranya jya ubima amatwi abo bose bayakubwira n'abaduteranya jya ubima amatwi amakaca nta n'imbabazi ntanga bugiye iwanyu byawe nzabyiga nzagutumaho amakaca nta n'imbabazi ntanga bugiye iwanyu byawe nzabyiga nzagutumaho ese rwose urabona bikwiye kunyohereza iwacu ntacyo dupfa gerageza kunyumva neza jya ugenda wumva siko bimeze inshuti ni nyinshi ariko izawe ziza buri munsi ziba zije kunshengura umutima inshuti ni nyinshi ariko izawe ziza buri munsi ziba zije kunshengura umutima wibuke ko ari njye wakweretse irembo rigana kwa mama n'amasenge ukuntu wazagumbaririza ukora uko ushoboye kugira ngo umbone naturumuna jya dutwara muri be tutugurira utuntu waza tukaza kugushimira naturumuna jya dutwara muri be tutugurira utuntu waza tukaza kugushimira nshimishijwe nuko wazirikanye ukuntu nakurambagizaga kugeza ubu ukibyibuka nshimishijwe nuko wazirikanye ukuntu nakurambagizaga kugeza ubu ukibyibuka yewe muganji genda kumva mbanguraga yewe muganji genda kumva mbanguraga erega ibyo twabishakira umuti twe bariko tutarinze kwiha rubanda ngo baduseke erega ibyo twabishakira umuti twe bariko tutarinze kwiha rubanda ngo baduseke kwiha rubanda ngo baduseke kwiha rubanda ngo baduseke nari meze nk'akanyana kari kumva umwotsi ubundi kera hari ukuntu abanyarwanda bajyaga bavuga ngo umwera uturuka ibukuru ugakwira hose ubundi umwera ntabwo ari wa wundi uza ku muntu gutya umwera wabaga ari wa mwotsi cyangwa cya gicaniro cy'inka iyo ibukuru bacanaga rero byaturukaga ibukuru bigakwira hose numva rero n'abanyarwanda bose byaturuka ahangaha bigakwira hose ukiri muto wumvaga uzaba iki nkiri muto numvaga nzaba umuririmbyi nkaba nyine wabikunze kuva kera wigeze uririmba muri korali
nayiririmbyemo y'abana gusa ariko iy'abakuru yarananiye. nanjye yarananiye kubera amabwiriza. wowe urimo utumva guzaba iki? nkurikije ukuntu njye nabuze ababyeyi nkiri muto cyane, ariko nkurikije ukuntu abantu bagendaga bambwira ukuntu ababyeyi bari barapanze bari barapanze ko nzaba padiri. rero nakuze numva nkakunda gukurira kwa padiri, numva nzaba padiri, nkabona ni byiza, padiri yaba ari gutanga ukarisitiya nkumva ni byiza. ariko bigeze nyuma umuziki uranganza, ninjira mu muziki numva. wigeze wiga mu seminari? ntago nizemo, ariko numvaga ngomba kuzajyayo. ariko ubwo ntangiye kubona abasaza bacuranga mpita numva ikiruta ikindi. Iyo padiri ubishimye. umuziki uranganza pe. hanyuma rero usibye kuba noneho muri umuryango mukaba muri itsinda rya muzika, mu myaka nk'ibiri iri imbere mufite gahunda ki? harimo yego n'amabanga cyane cyane y'urugo. mu bintu bya muzika. yego nyine byo birazwi. nyine. ariko urumva dufite itsinda ryitwa His Voice Band, tukatuboneraho dusuhuze Petero ducurangira. ucuranga cyananga kizungu. yego. urumva nka His Voice hari ibintu tukibura, ariko dufite ibikoresho, dufite ibike akadushaka kubyagura. urumva kuba ufite ibyuma ducurangisha ariko tudafite nk'imodoka ibitwara, nabyo ni ikintu tuba dutekereza, sibyo? cyangwa se kuba tujya gucuranga tukigenda n'igare cyangwa se tukigenda na moto, ukumva ni ibintu bitameze neza. niba twagiye gucuranga ugasanga dutashye nijoro, akabeho ugasanga narongo, ugasanga akabeho karamukubiseho, ugasanga rero turi narongo bivuga mama w'impanga. ubwo sarongo sarongo ni se imana. sarongo gatumutsine. noneho ubwo imipango dufite no kugira ngo duteze imbere groupe yacu, kugira ngo turusheho kubikora kinyamwuga, kandi n'abana bacu nibakura bazasange natwe dufite umusingi naho bazabonaho bafatira. ikigaragara indirimbo nyinshi hafi ya zose abahanzi ba kera murabiririmba neza, ariko se gahunda ni ryari ngo namwe mukora izanyu? mu marepetisiyo dukora, mu myitozo dukora, uruzungu narwo rugenda rutuganza. runyagwa njye nararuhashye. runyagwa rwose. ariko mu myitozo dukora usanga dufite indirimbo burya izihimbaza Imana, izivuga ku rukundo, ku mibanire y'abantu. mudushyireho indirimbo y'urukundo yanyu. indirimbo y'urukundo yacu twagerageza, siyose. yishe ndi. reka
tuzatemberana, tuzabyina, tuzabyinana, tuzaseka, tuzasekerana. Nzaharanira ishema ryawe, nzagutuza heza mu mutima, nzagendana nawe uko ubishaka. Njya mbirota mu nzozi, twashinze urwacu, tubwirana ibyacu nta mpungenge. tuzatembera, Tuzatemberana, tuzabyina, tuzabyinana, tuzaseka, tuzasekerana, tuzishima. tuzatembera, Tuzatemberana, tuzabyina, tuzabyinana, tuzaseka, tuzasekerana, tuzishima. Banyarwanda, ntekereza ko icyifuzo iteka cy'umufana rero aba ari itegeko. Nanjye mureke nsabe. Abemera bavuga ngo musabe muzahabwa. Iyi rero muyishyire mu majwi, muyishyire no mu mashusho birangire. Dore uyu muhungu uri inyuma y'ibi byuma, nawe kubishyira mu mashusho n'uwo mwanya, nawe kubishyira mu majwi n'ako kanya, byibura mu kwezi gutaha tuzagaruke iri mu mashusho, kuko abanyarwanda twayikunda. Turi kubiteganya rwose, turi kubiteganya. Hanyuma rero ni ikiganiro cyiza twagiranye, ariko nanone kuko tuzakomeza tugenda tugaruka, si ngombwa ngo byose tubivuge nona. Dusa rero nk'abasoza, nihe nama wagira ababyeyi bari mu muziki? inama nagira ababyeyi bari mu muziki, Beyarize none byivanze. inama nagira ababyeyi bari mu muziki, nubwo ari bakeya ariko ni ugukomeza nyine tugakora cyane kugira ngo n'abandi bazemo nyine, n'abandi babyeyi tubabere urugero rwiza nyine, nabo tugakomeza tugakora, kuko ababyeyi tujya duhura n'ibintu byinshi, umuntu afite n'ibintu byinshi, kuko ntago byavamo. Ngaho icara do, ubu nawe ngo yari yarisize ngo natajya mu mashusho n'ibivamo, kuko ngo ababyeyi ngo gahunda imeze. ababyeyi ikintu nababwira bari mu muziki ni ugukomeza tugakora cyane, kuko tuba dufite byinshi bituvuna, ariko tugashyiramo imbaraga tugakora, tukabera urugero abandi babyeyi, kuko usanga hatarimo abantu benshi mu muziki baba mama, cyangwa se n'ugiye kuba umumama akaba arabihagaritse. ni ugukomeza tugashyiramo imbaraga cyane. Wowe urumva nta gahunda ufite yo kubihagarika? Ntayo pe. Kandi umva ari byo bintunze, se urumva ntabireka gute? Hanyuma rero abantu benshi ntago bakunda kuvuga ko akenshi ngo gushakana n'abanyamuzika, ngo umwe ari umunyamuzika, ngo undi atari umunyamuzika, ngo kenshi ntibikunda gushoboka. Gira nk'ubuhamya butoya mu masegonda nka 30 uha abantu bagitekereza batyo. Ntabwo navuga ko baba bari gutekereza nabi rwose, kubera ko nk'ubu urugero batekereza nabi, kubera ko urugero wenda nge ntari umunyamuziki, uyu ari umunyamuziki, tuvuge wenda akabona ahantu ajya gucuranga, bigasaba ko ataha saa 5 za nijoro, umugabo agahita yumva ko umugore we yagiye mu zindi ngeso, kandi umugabo we yagiye mu kazi kuva mu gitondo,
umudamu akumva ko yagiye mu kazi koko. Rero umuziki ni akazi. Igihe ushakanye n'umuntu cyangwa ukunze umuntu w'umunyamuziki wowe utari umunyamuziki, ni ibintu byoroshye kuko abanyamuziki burya bagira umutima mwiza, bareba kure, ariko nanone bakaba bagira guha umwanya abo bashakanye. Nyine niba afite akazi k'umuziki akagenda akagakora, akaza mu rugo nta kibazo, kuko abanyamuziki ntago ari abantu bagira imico mibi pe. Wakoze cyane rero kwemerera umushanana kubasura. Umugore arakwikiriza kuko ateruye umwana. Dushakira akaririmbo nanone ka kera k'umuranzi dusoze. Akaririmbo keza k'umuranzi rwose, tureba akaririmbo keza rwose katunyura umutima twese, kandi abakunzi b'umushanana ndabashimiye cyane. Niyo mpamvu ngiye gushyiraho akaririmbo kitwa uko nagiye i Bugande, kandi n'umuntu ari amateka y'iriya ndirimbo. Nanjye nagiyeyo se yarakwihaye yakwimira. Kugiye i Buganda bataye ubutindi ndararuka njye i Buganda, ndararuka njye i Buganda. Bajyaga bambwira ngo abavayo bazana ivarisi n'agasafuriya n'agatara bacanye ku manywa ya Rukamba. Ndararuka njye i Buganda, ndararuka njye i Buganda. Mbese abantu b'iwacu ko nje i Kigali bantuma ibintu bamana amafaranga ndayambukana, nguko uko nagiye i Buganda. Masaka Mbarara ngenda ndaraguza, ndinda ngera mu mujyi Kampala na Mirembe, nguko uko nagiye i Buganda. Ubwo mpora n'umugore inti agande nyabo, nawe ati marunji sebo. Ndamukurikira kuko nizeye ko amakazi. Tugeze muhera mpagate bati tura wansi, nanjye nti kare nyabo. Mu gitondo ntangira akazi k'ububoyi, hashize imyaka 2 ndagaruka, inza mbeshya ngo namburiwe Mbarara, uko nagiye i Buganda. Hashize imyaka 2 ndagaruka, inza mbeshya ngo namburiwe Mbarara. Ibyo ni iki se yemwe bagenzi, ibyo ni iki se yemwe bagenzi. Ngo nagiye gushaka ubukungu, umukobwa nasabaga ararongorwa, ibyanjye bimarwa n'umukeno, ibyo byose byabaye imitagihe. Ayiwe ayi, ayiwe ayi, uko nagiye i Buganda, uko navuye i Buganda, hehe no gusubira i Buganda. Ayiwe ayi, ayiwe ayi.
mwakoze cyane rero kwemerera umushanana kubasura kandi ndizera ko ntashidikanya ko ntarenze ahangaha muzahagera kuko mufite impano ikomeye cyane muzabitoza aba bana bazabyiruka ari u Rwanda rw'ejo ubwo rero nizere ko n'ubutaha nitwifuza kubasura kandi nitunabatumaho muzatwitaba nta nkomyi. murakoze cyane mwakoze cyane nawe.